Dore ibice bitandatu ku mukobwa byo kwitondera gukoraho kuko bituma ashaka gukora imibonano mpuzabitsina. Hari imyanya imwe n'imwe y'ingenzi cyane ku bantu b'igitsina gore ibafasha gukenera gukora imibonano mpuzabitsina uko byagenda kose mu gihe ikozweho n'umuntu w'igitsina gabo, ndetse no kwihangana bikaba byabagora. Ibice by'umubiri bigira ubukirigitwa cyane ku muntu w'igitsina gore, bikaba ari nayo mpamvu bifatwa cyane kandi bigakururwa n'amaraso y'igitsina gabo, iyo abikozeho agahita yumva amukeneye. Ibyo bice ni ibi: Amabere. Amabere y'umukobwa ni igice cy'umubiri umugabo akoraho maze umukobwa agahita yumva ubushagarira umubiri we wose, bigatuma yumva ashatse gukora imibonano mpuzabitsina ako kanya. Ibibero. Iyo umukobwa yemereye umuhungu ko amukora ku bibero aba yikozeho, kuko akenshi haba hariho amaribori ari nayo afasha umubiri wose kumva neza igikorwa kiri kuba. Gusa ntibivuze ko utagira amaribori we ntacyo yumva, kuko uwo ari we wese w'igitsina gore agira icyo yumva iyo akozwe ku bibero. Mu ntege. Mu ntege naho ni hamwe mu bice by'umubiri w'umugore bigira ubukirigitwa cyane, ku buryo hari uhakoze umubiri wose ugira ubwitabire, bityo umubiri ukaba wahita ucika intege ukagira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina cyane. Mu musatsi. Gukora mu misatsi y'umukobwa cyangwa umugore bifasha cyane umugabo kumwumvisha icyo akeneye. Imisatsi kandi ku bagore ibamo ubushagarira butuma batwarwa igihe cyose umugabo arimo kuyikoramo, ku buryo bashobora no gushiduka ibitekerezo byabo byagiye kure, bagahita bifuza gushaka gukora imibonano mpuzabitsina. Mu biganza. Abantu b'ibitsina bitandukanye iyo bafatanye mu biganza umwanya munini, bishobora gutuma umugore yumva ashatse gukora imibonano mpuzabitsina, ariko bikaba akarusho iyo umugabo asa nk'umushimashima cyangwa akorakora mu biganza by'umugore, ubushagarira buhita bwihuta cyane ku buryo bica intege umugore ku bijyanye n'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Ku gitsina. Iyo umugabo arinze akora ku gitsina cy'umugore aba amufite neza ku buryo bitaba byoroshye kumwirinda ngo batandukane ntacyo bakoze. Mu gihe umukobwa cyangwa umugore yumva adakeneye gukora imibonano mpuzabitsina, nta bundi buryo yakoresha uretse kwirinda ko umugabo yamukoraho kuri biriya bice byavuzwe haruguru. Gusa nanone nko ku bashakanye, mu gihe umugabo yifuza gutegura umugore we, agomba kwifashisha cyane biriya bice kuko byamufasha kwinjiza umugore mu gikorwa nyirizina.